Nongeye kubasuhuza mahane ikaze mwe tubana umunsi ku wundi ni muri ya gahunda yo kugura no kugurisha imitungo itimukanwa amazu ibibanza amasambu n'ibindi ahangaha nkababera umuranga mwiza mugiye mufite gahunda yo kugura cyangwa kugurisha kimwe muri byo maze kubabwira haruguru uyu munsi rero tugarukanye inzu nziza iri mu karere ka Kicukiro umurenge ni wa Nyarugunga ifite ibyumba bine salon na saramanje kuizine stoke dushe na toilette eshatu imbere mu nzu inzu yose ndetse na anegisi byubakishije amatafari ahiye ku rutire yubakishije amatafari ya ruriba nawe nkuko uri gukomeza kugenda ubikurikirana muri iyi video hatugeze rero ni muri parikingi nkuko nawe uri gukomeza kugenda ubikurikirana banatwe twerekere n'ibindi bice bigize aha tugeze ni ahagenewe ubusitani iyi nzu rero iri muri kayitse nziza ikorwa remezo byose birahari amazi umuriro umuhanda mbega n'ahantu wakwishimira gutura ikindi amashuri ni hafi amavuriro hafi n'ibindi bitandukanye nkuko namwe muzi imiterere ya Nyarugunga n'ahantu heza kabisa iyi nzu rero iri kugurishwa amafaranga make miliyoni 65 z'amafaranga y'u Rwanda duhamagare kuri iyi nimero iri munsi y'ivideo ubundi gahunda yawe ikomeze kugenda neza ntabwo ari amazu yonyine tubagirira kuko tubagirira n'ibibanza tukabagirira amasambu aho ni ku bantu bafite umushinga ujyanye n'ubuhinzi n'ubworozi haba mu nkengero z'umujyi wa Kigali no mu turere twunganye mu mujyi wa Kigali izo mpande zose tuba duhari ku bwanyu hatugeze rero ni kuri bariko yo kuri salo nk'uko nawe uri kubikurikirana muri iyi video ni inzu nziza iteguye neza ikaba iri ahantu uzishimira gutura bana natwe rero twereka imiterere yayo n'imbere tayari urabona ko tugeze imbere muri salo ni inzu iteguye neza ikaba ari inzu yubatswe n'ibikoresho byiza kandi biramba wibutse ko iyi nzu iri mu karere ka Kicukiro murenge wa Nyarugunga muri karitsiye nziza ahantu uzishimira gutura urabona ko rwose inzu ni inzu iteguye neza nk'uko uri kubikurikirana muri iyi video kuri wowe rero uje kuri Nkiza Membre TV ari ubwa mbere ukaba wishimiye ibyo dukora n'utambuke udakoze subscribe ni kuri iyo jambo ry'umutuku riri munsi y'iyi video ukandeho unyeganyeze n'inzogera kugira ngo nawe ujye ubu wa mbere mu kubona ibyo tugufitiye tukimara kubishyiraho nawe wayikoze rero turagushimira uburyo waya natwe umunsi ku wundi ikindi twagusaba ni ukujya ushayaringa iyi link kugira ngo inshuti n'abavandimwe nabo bamenye ibikorerwa muri Nkiza Membre bona ko rwose n'inzu iteguye neza nkuko nawe uri gukomeza kugenda ubikurikirana hatugeze rero ni ahagenewe gufatirwa amafunguro muri Saramanje ni inzu iteguye neza nkuko nawe uri gukomeza kugenda ubikurikirana muri iyi video iki nicyo gikoni cy'imbere mu nzu nkuko nawe uri kubikurikirana muri iyi video ni inzu yitondewe noneho yubakwa n'ibikoresho byiza biramba nkuko nawe uri gukomeza kugenda ubikurikirana muri iyi video nawe ufite gahunda yo kugura cyangwa kugurisha ibikoresho byo mu rugo byakoze ari byo intebe utubati n'ibitanda na matera zabyo amafirigo amateleviziyo duhamagare kuri iyo nimero ubundi tubikugurire nawe mu gihe hari byo ushaka kugura uraduhamagara ubundi utubwire icyo ushaka ubundi gahunda yawe ikomeze kugenda neza iyi ni koridoro rero ihuza ibyumba bitatu bihana imbere kuko icya kane twagisize inyuma hafi yahagenewe gufatirwa amafunguro muri Saramanje tujye kwereka chambre principale naho ibindi byumba bisigaye uko ari bitatu kuri wowe wishimye ku munsi wo kuza kuyisura uzabyirebera wibutse ko iyi nzu iri mu karere ka Kicukiro umurenge wa Nyarugunga ahantu heza muri karitsiye nziza ahantu uzishimira gutura noneho iyi nzu iri kugurishwa amafaranga make miliyoni 65 z'amafaranga y'u Rwanda iyi nzu rero ubaye uyiguze utazayituramo yajya ikodeshwa 400,000 by'amafaranga y'u Rwanda iyi rero ni chambre principale nkuko nari kubikubwira ayo niyo makara arimo dukomeje imbere rero turahasanga dushe na toilette bya chambre principale urabona ko ni inzu iteguye neza ikaba ari inzu yujuje ibisabwa kugira ngo ibe ari inzu ikwiriye umusirimu nkawe inzu iteguye neza komeza kwihera amaso imiterere n'ubwiza bw'inyubako uduhamaga kuri iyo nimero iri munsi y'ivideo ubundi tuguhe n'umundi busobanuro burenze ubwo wumvise cyangwa se ubonye muri iyi video
dukomeje nyuma mu gikari turasanga bariko ariyo yingiye muri kubona noneho tuhasange igikoni tuhasange n'ikindi cyumba cyo kuraramo dushe na toilette byo hanze ni inzu iteguye neza ikaba ari inzu uzishimira guturamo wowe n'umuryango wawe cyangwa se niba ufite indi nzu utuyemo ukaba ukeneye inzu yagenjiza amafaranga y'ubukode wa kwezi haruguru nakubwiye ko iyi nzu iyiguze yajya ikodeshwa 400,000 by'amafaranga y'u Rwanda urumva rero waba uri mu kazi urabona ko buri kimwe cyose gihari kuri iyi nyubako ahangaha naho kogereza ibyombo nkuko nawe uri kubikurikirana nawe ufite umushinga ujyanye n'amahoteli n'ubukerarugendo tukugira amasambu ajya ari ahantu heza kandi amasambu akora ku mazi haba mu nkengero z'umujyi wa Kigali no mu turere twunganira umujyi wa Kigali izo mpande zose tuba duhari ku bwawe kabona ko ni inzu nziza ikaba ari inzu uzishimira guturamo nkuko mwakomeje gukurikirana iyi video aba ni bamwe mu baturanyi bawe kuri ufasha umwanzuro wo kugura iyi nzu urabona ko ni inzu iri muri karitsiye nziza karitsiye ifite abaturanyi beza karitsiye uzishimira guturamo murakoze mukomeze kugira ibihe byiza.